Yes, reka nongere mbasuhuze nizere ko mumeze neza mwese mudukurikirana umunsi ku munsi nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza abantu mwamaze gukora subscribe reka nizere ko mwabonye ko igitekerezo cyiza mwagize bane komeze bafashe kandi bampera imigisha nitwa Jazo Christian yitwa Nyirwa Family TV Show uyu munsi twakoze urugendo ntabwo turi downtown nk'ibisanzwe turi mu rugo kwa Tamara n'umukobwa ngira ngo mwamenye muri iyi minsi bijyanye n'ibyamubayeho birumvikana turi kumwe n'umwe mu batipe rero basa naho biganye yanamusezeye niko nabyita yamusezeye mu buryo atarazi ko ariko bigomba kugenda ariko nyine byarabaye reka tubaze tumuhe ikaze hanyuma tugende tunaganira nyine atubwire nuko situation yari imeze mwize bite kapo makuru y'iminsi urebe inyuma ubona ari fresh ariko navuga ko ku mitima y'abantu haba hariho byinshi biragoye kuva wavuga yuko ari neza kandi hari umuntu waducitse navuga ko bitari neza nk'uko byagakwiye kuba bimeze. Yes, turaza kubigarukaho birumvikana tugusanze mu rugo uraza no kutwihanganira dusanze mu turimo ariko turavuga tuti ugomba kuduhereza time tukaganira kugira ngo tugerageze kuhereza abanyarwanda some feedbacks bakeneye kumva ku bijyanye n'inkuru zimaze iminsi zivugwa nguri sheri ariko uriya mukobwa imbabaza ndumva n'amarira subizi ko amarira y'abagabo atemba ajya mu nda se ubudore n'igifu cya kigiye imbere kuri aka amarira yabayemo menshi bo ni ibintu byumvikana rwose yanabyumva mu by'ukuri bijyanye wenda nibyo bimaze kuba ku muntu buriya hari igihe byanga byakunda buriya umuntu niyo mwamarana iminsi itatu hari ngite ngo iki hari umubano w'amufitanye umubano w'amufitanye rimwe na rimwe ariko bikaza kugorana kuko nyine uko gutandukana nyine kwa kugomba kubaho ariko wari umeze neza busanzwe urabizi n'iby'isi nizunguruka umunsi uba umeze neza ejo umeze nabi ariko muri rusange iyo ubona umuntu ari guhumeka umwuka w'abazima imana yamuhaye amahirwe yo kongera kubaho uwo munsi aba ari neza ariko ibyishimo nyine urabizi ntabwo ari ikintu duhorana navuga yuko ni ikibazo cy'ibyishimo byagabanyutse muri twebwe ariko ubundi nta kibazo turashima imana wari unamaze iminsi mbona uri gusoza amashuri yawe sinzi niba bitagiye no guhungabanya ku bijyanye no gukora igitabo cyawe igitabo cyawe harya wari uri gusoza uyu mwaka ariwo ugiye kurangiza ndakeka ariko rwo kubona igitabo cyo kudefanda navuga yuko mu byo twandika mu gitabo n'ubundi biba ari ibyo twahuye nabyo cyangwa se ibyo tubona mbega isi ihora iduhereza ibintu byo kwandika navuga yuko ahubwo kuri njye mba mbona igitabo kereka nanditse nk'ibitabo nk'ijana wenda nibwo amakuru aba ari muri njyewe yose nabasha kuyashyira hanze ariko navuga yuko nk'ubungubu nk'igitabo njye nafashe initiative yuko ntago ari igitabo kimwe nzandika hari igitabo nzandikira inshuti cyane cyane nk'inshuti tuba twarabanye neza mu bihe byiza udasize ikintu kabisa kizabwira abantu inshuti zawe ibyo wazikundaga mba mbona waba uhombye kandi ufite umwanya wo kubyandika kamemu birumvikana sometimes umuntu afite impano akajya noneho na story ahura nayo hari igihe ahita abona content for sure hanyuma nagutumiye nako nitumiye ndaza kukureba mu rugo kugira ngo tuganire uri umwe mu bantu mwariganye Tamara nibyo yari inshuti yawe abantu batazi Tamara neza last week nibwo inkuru yagiye hanze umukobwa wagize gutya agira ibyago nyine bwo ndi kubivuga muri ubwo buryo bari kubyumva
twagize gutya turavuga ati tuze dugane n'umuntu baziranye twaje gukura amakuru dusanga ari connection yari hari azakutubwira niba ibyo cyangwa baratubeshye hanyuma tuza kumenya nyine uko byari bimeze umuntu biganye umuzi neza kugira twumve neza ubundi umunsi wa nyuma uherukana Tamara ni nka ryari byari bimeze bite bro navuga yuko jyewe nkorana nawe mu bitekerezo ntago navuga yuko iyo umuntu yakugiriye neza iyo yabaye umuntu w'ingirakamaro kuri wowe ntago mvuga yuko mujya mutandukana ibitekerezo bye byiza amagambo ye meza ibikorwa bye byiza murahorana kandi uwo ni wo muntu tuba dukeneye njye sindatandukana nawe rero n'ubu mu mutima turacyari kumwe ariko navuga yuko uburyo bw'umubiri twaratandukanye ariko mu mutima wo rwose ibitekerezo bye ibikorwa byiza yakoze navuga yuko byo tuzagumana nabyo ni umuntu w'ingirakamaro tugarutse ku byo uvuga ngo umubano twakanyujijeho yari umukobwa buri musore wese yabona akishimira umukobwa mwari ubereye u Rwanda umuntu buri musore wese akwifuza gushyira mu magonga amabere nyina w'abana navuga yuko isi turahombye duhombye umuntu ukomeye cyane twahombye umuntu ukomeye cyane by'umwihariko njyewe twarateretanye niko babyita twabaye inshuti ariko nanone akaba yari umuntu ukunda Imana cyane no gusenga yakundaga Imana njyewe wenda nkiri muri adoresa nikundira uburara akampugura akabona wenda ntago ndi kujya ku murongo biva ngombwa yuko ibyari urukundo bisigara ari ubushuti gusa kuko yari umuntu uri ku murongo ufite indangagaciro z'umunyarwandakazi ukunda gusenga wagiraga ikibazo cy'amafaranga akaba yayaguha akakuguriza cyangwa se akaguha wagira ikibazo cy'imitekerereze akaguhugura wagisha inama akayiguhereza ukabona yuko yari umuntu isi ikeneye for sure twarahombye rero twaje gutandukana aho ngiriye muri kaminuza urumva twiganye muri secondaire hari haciyeho iminsi myinshi navuga yuko nubwo twari twaratandukanye ku mubiri ariko mu mutima ibikorwa bye byiza byo nakomeje kugumana nabyo biranyobora inama ze uburyo yakundaga Imana uburyo yakundaga abantu uburyo yababaga hafi yari umuntu w'ingenzi kabisa birumvikana nkurikije ukuri kubivuga ushobora kuba yari umuntu ukomeye cyane kuri wowe ni umuntu ukomeye ese ngira ngo iyo nza kubona amahirwe yo kuba wenda turi buhuze yari umuntu nifuza ko yaba nyina w'abana banjye umuntu ujya guhereza iyo titire ako gaciro aba ari umuntu ukomeye bro ntago aba ari umuntu uwo ari we wese wahura n'ibyo bintu navuga yuko rero kuri njyewe ndacyari umutima wanjye uracyaremereye na n'ubu sindabyakira ni ibintu byumvikana kandi wenda ugomba no kwihangana hanyuma wenda tugarutse neza ku mubano we nawe ni umuntu mwamaranye nk'igihe kingana ute ndavuga mu bijyanye noneho nuko muri mu relationship mwari mwabitangiye ryari ese byahagaze ryari mu buryo buri official niko nabyita navuga yuko twiganye kuri ofisiyeri muri secondaire
kiri mu myaka yo hasi urani imyaka wenda ari imaje kugera hejuru wavuga yuko wenda yari amoro sikoreri uruhande rumwe ariko nke wenda ndahinda nabigize seriye kurana ndacyabyibuka twakanyujijeho mu gihe kitari kinini kuko byarangiye mbere y'uko bimenyekana bitewe n'uko wenda imyumvire ye umuco we n'imyumvire yanjye n'imyitwarire yanjye ntago byahuzaga ku buryo wenda ngo byari bumara igihe kinini cyane yuko hari imyaka umuntu aba arimo ukaba wamuhugura ntahita ajya ku murongo njye rero nari ndi mu nzira yo kuba umuhanzi umuraperi nshaka kugendana n'aho isi igeze abaraperi urabizi ukuntu baba bitwara nk'abagengesta ariko ibyo ngibyo ntibitume anyigize inyuma ngo yumve wenda ari kunyishisha akabyihanganira ntavuge ngo wenda kuba akunda gusenga ngo ntiyavugana n'ibirara bo relationship yacu ntago yamaze igihe kirenze amezi atanu navuga ko ari igihe gitoya ariko nanone ni igihe kinini kuko muri icyo gihe hari ibyo namwigiyeho kandi nifuza yuko ibyo namwigiyeho n'ubundi nanjye hari uwo nazabikorera akabinyigiraho cyangwa se nifuza yuko ibyo namwigiyeho n'abandi byibuza nabibasangiza ari umuntu ukunda gusenga namwe mukunde gusenga ari umuntu ukunda abantu namwe mukunda abantu yari umuntu wifuza iterambere ry'abantu ribaganisha mu bwami bw'ijuru namwe ndifuza yuko mwaca mu iyo nzira by'urukundo byo ntabwo mbitindaho cyane kuba kurumva amezi atanu mukiganaho biza kurangira nyine wenda tutahuza tubivamo dusigara turi inshuti zitari close cyane kuko wenda ngiye icyo nifuzaga ni uko twari gukundana ubwo bitari bishobotse rero urumva n'imico yanjye wenda itarahuzaga n'iye cyane nakomeje kumufata nk'inshuti ariko ntabwo twakomeje kuba kwegeranye cyane ku buryo wavuga ngo ni ibintu byinshi cyane birenze wenda namwigiyeho ariko ibyo bikeya nabyo biri mu bintu byamfashije bituma numva mbabajwe n'uko yagiye bituma numva mbabajwe n'uko ntazongera kumubona ngo yongereho ibindi ariko nkanezezwa yuko mu gihe gitoya nanone twamaranye hari icyo namwigiyeho kandi nanjye nitegura kuzigisha abandi ukiva kuri icyo kintu umuntu ahita atekereza ikintu akibaza ngo ese mu by'ukuri kuri icyo kintu mwari muziranye ni nk'ikihe kintu udashobora kwibagirwa wowe uyu mutekereje ngo bati kino kintu ntabwo nshobora kukibagirwa uko byagenda kose nubwo yamaze kugenda urumva iyo umuntu akunda gusenga akunda imana akaba ari ibintu twavutse ababyeyi batwigisha isi yose ugasanga niyo ntero ifite kiba ari ikintu nyine iyo ndangagaciro ni ikintu utasanga na buri muntu uwo ari we wese icyo ni cyo navuga cy'ingenzi cyane namwigiyeho kandi nifuza yuko n'abandi baziga bakakimenya sorry ko njye kubaza kino kibazo ntabwo mbizi niba koko byarabayeho hari ikintu kibigeze kubwira ntabwo nabifata nk'ibibi kubera yuko abantu turarakara turababara turishima ntabwo ushobora guhura n'umuntu ubwo uzasange niba yambaye umwenda w'umweru bwose aba ari umweru nta kazinga kariho ubwo ndi kuvuga mu buryo buri logike uburyo bw'imiterere ya muntu urumva niba hari ibyo atambonagaho bimeze neza yagombaga kumbwira ari seriye kandi urabizi ukuri kuraryana niba yarambwiraga ngo witwara nk'ikirara iyo witwara nk'ikirara uba uri ikirara
ntabwo nabyitwa igitutsi kandi yarampaga inama ziri real ubwo rero mu yandi magambo yo kuvuga ngo aramboneranye wenda aranyibasiriye nta kindi kintu ampora kizima kigaragara ntabwo yigize ambwira nabi cyangwa byakura ndumva mufitanye ubuzima bwiza buriya ni uko umuntu wenda batazi ngo bimeze bite nta muntu uramusimbuza si ubusingo ko nzi ko abatipe b'iki gihe mutajya mwiburira buriya rero navuga yuko iyo utarafata umwanzuro ngo ushyire mu mago ntabwo wavuga ngo igihe cyose uba uri singo utarashyira mu mago uba uri singo kuko uba umeze nk'igicuruzwa kiri ku isoko uwo ari we wese yaza agahaha agatwara ubwo rero ubundi umuntu yatambaye impeta aba ari singo ibyo yaba yigira byose nubwo uri singo tu cyangwa ufite inshoreke gusa ndi sacingi nta kibazo yese reka tugushimire cyane tugana ku musozo iminota mike uduhaye ura tujye kujya mu kazi hanyuma ni nk'ubuhe butumwa waha inshuti za Tamara mu by'ukuri turimo dusoza ni ibintu bitatu navuga mukunde gusenga mukunde imana biri mu bizatuma imbere yanyu haba heza mukagira iherezo ryiza bya kabiri mukunda abantu ibyo bizatuma abantu bazabona icyo bazasigara bavuga kizima kuri mwebwe cya gatatu nicyo cya nyuma mugire kwihangana kuko nibyo bituma urugamba urwo ari rwo rwose warutsinda iyo wihangana tugushimire cyane kandi tugushimire umwanya waduhaye Imana ikomeze gufashe mu kazi kawe Amen.